gusa mbonye ngo imbunda mama 23 yazanye we yahamuye abantu pe bahereje babyandika reka ngo hari imbunda ngo badasanzwe bumva ko ntabwo nageze numva ukuntu irasa ngo menye ngo irarasa bwoko ki ati mwaretse koko kubateza abarundi gufotora ibirindiro bya gisirikare ntabwo ari ikintu cyoroshye mwiga mukwega kamera zanyu na zoom ku ntwaro za gisirikare mu gisirikare bako n'igicucu cyawe araduye wawe kuko cyakuraburiza kuzana misile zinuze ukaza gufotora ama misile y'abantu naguhiga tugakorana ibiganiro abantu bagiye bazamura friendship na M23 na partnership uko mbibona barakabyamena nka mukobwa cyangwa wa musore ubabwiye ko ari mwiza karenge wabo nese uwo mukoloneli wafunzwe umwaka ushize yafungiwe iki ufotora imirambo yishakaho iki ko bizabakoraho mu nkiko intwaro zabo ziri ku karubanda what does it mean ibingi abantu baje kwisanga bameze batya kuva ryari ubu ngubu bivuga ko baje kumushyira mu byago cyane na ibintu bibi cyane birasa nabi ni ibintu bibi cyane ariko siwe wenyine inzego z'ubutasi buri kimwe cyose zagombye kuba zibabuza en fait relation publique yabiri mu kaga ushaka gusohokera ahantu hajyanye n'igihe urashaka gutungura umukunzi wawe cyangwa gutegura ubukwe ndetse n'ibindi birori bitandukanye ushaka kujya muri sauna cyangwa gukoresha massage ahantu wizeye igisubizo nta kindi twakibazaniye Luxury Garden Palace ngwino tugutegurira ibirori ndetse nzi neza ko uzaryoherwa abafite ubukwe by'akarusho namwe twabatekerejeho kuko tubafitiye jardin nini na tent ukorera mu bukwe Maison de Passage yakira abageni ndetse n'aba diaspora baza mu Rwanda bibaza bati ese ni hehe twaruhukira namwe ntago twabibagiwe kuko tubafitiye amacumbi asanzwe yakira ingeri zose duhamagare kuri 0780 44 347 cyangwa udukurikirane kuri Instagram na Facebook ni Luxury Garden Palace. Marsha mbonye n'amakuru yuko bavuga ko abarundi noneho bisize insenda bari kurasa cyane aka gace ka Kamanyora aho ari navuga Kamanyora ihuza u Rwanda, u Burundi ndetse na Kongo. Bamwe bati intambara noneho kishobora kuba ikomeje guhindura isura mu kanya gato nahoze nabwo numva ka video bavuga ko abari Kamanyora batangiye guhunga ariko nkibaza nti ese iyi ntambara kishobora kuza kurangira bikomeje guhindura isura ndetse aho benshi bari kwibaza bati ese aba barundi bari kurasa bari wabo mu Burundi mama 23 iraza gukomeza kubihanganira biraza andi makuru nagiye mbona nuko ngo Kaziba ushobora kwa bibonye bya drone byakomeje kugenda bivugwa ko Kaziba ngo ni drone indege kandebe neza asuko ngo yarashe ego yarashe Kaziba ngo muri Kaziba nkibaza sukoye yego uyu munsi turi nyine aya makuru nayavuba ati ego suko yarashwe Kaziba yego yarashwe Kaziba nkibaza ibi bice bya za Kaziba n'ubundi haracyarimo ibyo ngibyo uko babivuga rero biravuga ko suko yagerageje kurasa ku ngabo za M23 bayirashe iyo suko bayirashe yaba yarashwikagwa wenda ikaba yagwa ku side itari ya M23 ko indege ishobora kwararikagwa n'ahandi itaraho yarasiwe yaba ari ukuyirasa nko kuyikanga kuko nabyo birashoboka ariko ntabwo ntekereza ko ikirere cyo muri kariya gace ku bijyanye n'imirasire ya Sukoyi ntabwo gikiri wazi nkuko abantu babitekereza giye niko nicyo kintu nagiye mbona nta confirmation mfite reka tuze kubikurikirana turebe ariko Sukoyi kuba yaraswa hejo ku mugoroba ikongera ize kwidegembya ubwo nta bwenge baba bafite ibindi simbizi nawe ariko nabivuze ati Sukoyi yararashwe gusa hano hari ibintu byo mu kibaya cya Rusizi bagenda berekana hari imyotsi y'amabombe urumva ngo ariko kuvuga ngo bano nabo kurasa mu kibaya cya Rusizi ngo kumbunda ziva muri Kongo kuki zitabariza mu 23 zimo kurenza intuzi ziharasa buriya kutigira kuri tele naka turarengana rata tuzajye kuri tele Sandrine yego tujye kureba tuzagere turebe ngo wese waza naza
naza ariko tubipanga tuze kuyipanga unyemeje ko tuzagenda muri burende kandi zifite burende ifatika Marsha wajya umbara ko nashaka guseka hari imikino udakina mwana wajya umbarira ko mba nzi yuko nawe uba ushaka kugira hari imikino udakina narimo ndeba amapudeti mbarimo ndeba yego ariko sha nta mapudeti menshi arenza y'ejo update nyinshi ni za Ruvungi abarundi uko bari kwiruka nibyo kabisa byakomeje kugenda bivugwa gusa ntekereza ko aya makuru nayo turaza kuyakorera itohoza turebe niba bivugwa koko byazabagarama byaba ari ukuri kenzi ko Marshal sha oya iyo ari insida yabaye n'ingabo zirabyandika niyo ari fake news yatambagiye zirabyandika ariko kandi ntabwo icyo abantu bita ngo bombe runaka ntabwo ari agasesi akantu kaba abantu batakareba yego ariko icyo nashimangiraga ni ukureba ko ntabwo u Rwanda ruhanganye n'u Burundi mu buryo barwana nta nubwo n'abarundi batinyuka kurasa ku butaka bw'ikindi gihugu mu gihe n'abakuru b'ibihugu bitegura kujya Washington ibyo ntabwo byakumvikana ntabwo Burundi bwashoza intambara ku Rwanda rero ariko n'amakuru mbanye nuko ngo imbunda ya 23 yahamuye abantu wana ngo hari ikibunda bazanye ngo gifite imiterere n'imitekerereze kamanyora ngo yose ngo yabana ngo yabaye umuyonga ku ruhande rwa M23 cyangwa oya ku kamanyora bishobora kuba nyine so bavuze ko banaharashe gusa mbonye ngo imbunda 23 yazanye we yahamuye abantu pe birashoboka ko kabisa kandi ayo makuru nayo wayagarutseho Marsha azi yuko nta makuru ujya uvugira urenze ngo ubu nyine baraho ngaho barimo kumva umuriri w'imbunda bahereje babyandika reka ngo hari imbunda ngo badasanzwe bumva ko ntabwo nigeze numva ukuntu irasa ngo menye ngo irarasa bwoko ki ndaza kubaza abantu bagiyeyo urumva basi iyo mbunda irarasa hari imbunda bita Katyusha urumva okay ndabona ino werekanyaho 23 ngo iteretse intwaro aho mbona ari kuvuga bati ino 23 ko muri kwihemukira cyane ati muri gwatageta abarundi uburi ibyo ngibyo nabwo ni nk'ubusazi Marshal ahora bivuga ni nk'ubusazi ubwo ngo nuki kankure mu gihe wamajwi ndabona abantu benshi bafite izo mpungenge atese ko none bishoboke kuba hari kwerekanwa aho ibyo bitwaro bibitswe bigashobora kuba byabyarira nanone ikibazo gikomeye ino 23 giye nk'uyu n'amafunga ahora avuga kuko mu mategeko y'intambara ku isi intwaro nini ziba zirinzwe hari zirindwa n'amategeko hari zirindwa n'amategeko no mu mategeko twege mu itangazamakuru gufotora ibindiro akabona ndabona bafite inquiétude ati mwaretse koko kubateza abarundi gufotora ibindiro bya gisirikare ntago ari ikintu cyoroshye oya none se oya ayo makuru reka nze nkusugurikisha ko ntacyo nakwima kubwo ko nubwo nagira rwose utuntu twikemura ikibazo na mukeba nagukopaho nagukopaho rwose Marshal mbabara si bacagaseka guseka se niki so uyu muntu ibyo namwandikiye ntago mbivuga urumva yego uraba hejuru wari namubonye urumva ni ibintu nanjye namaze igihe ntekerezaho bisome se mbere ushaka ko bisome rwose yari ntago mpfa ko ntavuga uwari we hari ikibanga kirimo se kiba kirimo ndabona ati opinion yawe nyine ahize nawe ndahari niba ntago ndivuga niba bivugwa muri ino nkuru ko air defenses zanyu ziba ziri ku karubanda aho buri wese areba akanabivuga on public nyeka ko intelligence igomba no kurinda amakuru ya intelligence cyose counter intelligence bityo amakuru ntagere ku mwanzi cyane aya equipment deployment deployment ubwo ntabwo ari uguha amakuru aduye mu bundi buryo jeshi ni concealment mwagomba igisirikare ni concealment iribanga briefing abanyamakuru mukorana nabo ibyo bavuga n'ibyo batavuga kubera ko kenshi ntabwo babazi ko bari kwica amategeko ntago baba bizibamo none se abangaba bo muri communication izi nyeshyamba ngira ngo bari mu batanga access ku bantu bajyanye amakamera n'iki none mugiye gufotora ibibunda aba ya defense yanyu buri kimwe cyose
sibyo no gukanga adversaire cyangwa niki ariko abantu bo ndi kureba ibitekerezo kuri ino ngingo abantu bose kuba bati genda ndakubwiye ngo nabitangiye ejo kandi umbe harabona ko ari umuntu w'umunyacyubahiro abantu genda mvuga ngo none rwona kizahirwa mu kabango marishari none bakajya kuntuka uyu nguyu ni umusirikare wabyerekanye nayo ko ari aho barenganya hanyuma se umuntu wagutuze kamera urumva kamera ni nk'imbunda buri ndakubwiye ngo umuntu ufite kamera hakurya yawe anagutunza arapigiye gushwanya gusa ufite uburinzi bumeze gute bwa ekipema zawe urumva umuntu wagufotoye uwajya we yagufotoye none akakurasa atakurasa kandi atanze amakuru yawe buri umuntu uza ahantu iyo mbundi iherereye yahayoberwa gute ubu ugiye wambwira ngo mvuye Kisimenti ngera muri rompo y'i Kigali ahantu hose bafotora nakakubwira nkavuga ngo wari ku mazi wari Rwanda gisi wari kuri Atelier de Vin wari kuri Kicukiro yose nkagenda nkubwira ahantu waruherereye wari kuri Godiyari nese ugara umuntu uyoberwa ahantu gusa ibiramambo wenda nuko izo ntwaro zikomeye ziba zifite n'uburinzi bundi bwo kuzirinda umuntu wagira izi ni ntwaro zose ni intwaro zose nyine na izo ntwaro zigira ubwirinzi bwazo bwo kutazikuhungabanyiriza umutekano ariko ntabwo ari byiza kuziranga kandi amategeko ku isi yose yenda guhurira ku burinzi bw'ibikoresho bya gisirikare yego abandi bafotora banyanayimbwa bagira gute giye ntabwo ibyo wabikora ngo uncike wakwandika statement kandi itoroshye ntibari muri Kongo bazayirwa ariko bakora ibyo bashaka byose biga bafotora bagira gute bazayirwa rwose sinzi banza bafite uburwayi ntazi uko bumeze bareke bababwire rero sasa ni social media mubakongeze mubabwire ko wagira ngo ntibazi ibyo barimo Masha tukiri kuri ibi bintu by'izi mbunda zahamuye abantu nabonye benshi mu bitekerezo bavuze ati koko ibyo bikoresho bibaye bijyama 23 yego byaba ari sawa ariko nanone ni uguha umwanzi navuga amakuru rero ni ukwangiza relation mufitanye n'abarwanyi kandi mwese muprofitiraho buriya M23 itangazamakuru bibana muri system bita system symbiose bita symbiose hari icyo media yungukira mu kubwira abaturage gupublishing uko ubuzima bumeze bwabo hariya hari n'icyo M23 yunguka kusingira ngo ntinabishyura urumva kandi byagombye no kwishyurwa so impande zombi ziragira ariko kwanda mininga iyo mikoranire mbona itayo kabagize ikitwaye mwirirwa mukwega kamera zanyu na zoom ku ntwaro za gisirikare ibyo ngibyo n'ubukubaganye kandi hari igihe bishobora kugiraho ingaruka kandi ingaruka ziri taridifu utazanamenya ngo zaje ryari bijya bibaho abantu mu mwuga wacu ushobora gukotora niba tuvuge wagiraga gisesi ibunaka ntubu ukihagisesinga ariko inyeshyamba zanaguhitana ushatse kugenda ugira gute inyeshyamba zaguhitana inyeshyamba zihora mu mirwano no mu ntambara ziba zitarashyira agatima impembero ziba zibazurinde ugatumwe nande kuko bashobora no kuvuga ko ikinyamakuru cyawe cyahawe n'amafaranga na Tshisekedi kandi kinyuze ahandi hantu nko muri Uganda cyangwa hose ukaza uri nk'umunyakenya ariko uje wishyuwe na Tshisekedi ibyo bijya bibaho ntabwo ari inyeshyamba zibareba nk'abantu bafatanya ibikorwa partenaire babo teka kuko urumva mu gisirikare bako n'igicucu cyawe araduye wawe kuko cyakuraburiza ushobora kunyura ahantu muri camouflage aduye akakubona igicucu kuko cyabaye kirekire naho izuba rigeze kandi atari kukibona ikirenge cyaho wakanagiye mu mvura bavuga ati kuri iki kirenge tumenye indake y'umuntu ahire ibintu nk'ibyo nyeshyamba rero niba ziregeje bakazifatana amakamera kuko urumva nabo abanyamakuru babo ntituzi ngo ariko nabonye uwo nguwo nanamuzi kandi aranakuze iyo foto irimo watermark y'umuntu ubona usanzwe ari n'umuntu ujijutse sinzi impamvu yakora ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo mutemera hitaka sibyo ariko pe reka kano kantu ngashyiremo abantu bagiye bazamura friendship na M23 na partnership uko mbibona barakabya bana nka mukobwa cyangwa wa musore ubabwiye ko ari mwiza karenge wabo kuzana misile zinuze ukaza gufotora ama misile y'abantu naguhiga tugakorana ibiganiro wenda bari urugero ushobora no kubikora wenda nese ashobora no gufotora ari n'ubizi icyo ari kureba ngo gake subiramo bashoretse kutsetsa ashobora no gufotora wenda hari n'uri kumubona n'urugero none se babihishe iyo video rege izafungisha benshi biriya mu ndake oya se genda umuntu wari kumwe nabo mwitimo ntibabizi sigiye byafatiwe
bazabafunga. Nese uwo mukoloneli wafunzwe umwaka ushize yafungiwe iki? Shago de mugira ngo mwebwe twagiye mu matora. Aha ni mundake. Twagiye mu matora hari umuntu ufunze pe. Ndakubwiye ngo umuntu ashaka nese inyeshyamba zifungira se gucira mu ndacyo bashaka bakamenamo n'amazi ukumva uko yezagira neza. Asubwo niyezo cyane rusofero. Numbaze ngo ninde. Ibintu nk'ibi bigira ingaruka. Erega utazisengura. Erega ujye umenya Sandrine ikintu gizeho concern impungenge. Hari undi wasigize impungenge plus ko kirana mureba. Gasoro mve mu Ventura yasigarayo itagize. Niko. Ndabizi nese sinakwingo ndabizi. Akose twaje kwisanga gute tugira imikorere koko. Reka nkubwire. Sinyangira agahinda. Buriya iyo umuntu abona ibintu nk'ibi ngibi afite naka kayihayeho ka experience militaire. Mba numva ni monshira. Ibaze ariko uriya muntu andikiye wonye cyubahiro ki? Ubona kana meze nk'urimo kumutonganya. Gise mwe gutongana n'umuntu nkuriya. Yigeze nsubiza? Oya. Habireke. Sinyene igisubizo kiwe. Nabone ibi ngibi none ashobora guhita. Bana baraho ngaho bameze nk'abatazi ibyo bakora, barabacunda yuko babareba ibintu ngibyo. Koko ukwiye kujya kuzuminga defense z'abantu ziri mu mashyamba. Ese izi ni ntuze n'indake niki? Indake se bibonye ariko iyo ndake ukomeza kumbaza wayikuye he? Indake abayindake mu kiganiro. Ababa bafotoye aba banyamakuru benshi nabonye batandukanye ni aho intwaro ziba ziri cyangwa se naho intwaro zirindirwa umutekano n'amakuru mu kugenda kwazo no mu kuba zubatse mu buryo zageneye gukora akazi. Sibyo? Niyo mpamvu nk'abadukurikiye ntabwo uzafotora convoy y'intwaro muhuye nazo. Hari ubwo zihagaze naho zubakiye ntabwo ufite uburenganzira. Yego. Hanyuma rero ugiye kumbwira ngo wenda zari mu rugendo cyane zari mu rugendo aho zaba hose. Wanyura ku modoka y'ingabo zituye mu ukajya kuri gufotora convoy. Uri umusazi se? Sibyo? So communication rero maybe iba itwaye abanyamakuru ikwiye kongera amakabaraga. Sibyo? Yego. Ntabwo bino biri bworoshye akazi ka buri ngoma mu mibanire n'abanyamakuru barimo kumuteza ba komanda biwe kuko ntabwo wagera muri iyo team atagwaye uburenganzira. Yego. None se wajya kukooperatingira no uri umunyamakuru ugafungura kamera buri ngoma atabizi kandi ari ushinzwe nuze ubuvugizi. Ubu ngubu bivuga ko baje kumushyira mu byago cyane ni ibintu bibi cyane birasa nabi. Ni ibintu bibi cyane. Ariko siwe wenyine inzego z'ubutasi buri kimwe cyose zagombye kuba zibabuza. En fait relation publique yabiri mu kaga. Ntabwo igiye FARDC yabikora. FARDC ari bisaza ibinguru mu gihe ntabwo byakora ibintu nk'ibyo. Baranabibabujije. Babujije gukoresha smartphone mu kuruga. FARDC rero ikora ibintu nk'ibyo. Wibona muri M23. Abazimu bo muri FARDC bazamukiye muri M23 w'intuzi. Bo kutarinda amakuru yabo. Abapfuye birirwa bafotora imirambo yishakaho iki ko bizabakoraho mu nkiko. Intwaro zabo ziri ku karubanda. What does it mean? Ibingibi abantu baje kwisanga bameze batya kuva ryari. Izi nyeshyamba zifite zitekereza gute? Nuriya muntu natanasubiza ndamuhamagara. Kumuhamagara se bitwaye iki? Yangira ati. Ntacyo. Cyahise. Urashaka kuruhuka no kurara heza? Gutungura umukunzi wawe mu bihe by'imboneka rimwe atazigera yibagirwa mu buzima. Igisubizo nta kindi ni Luna Residence Apartment. Iyi ni apartment iherereye Kagugu ndetse by'akarusho tubafitiye n'ubusitani bwiza aho wicara witegeye Kigali. Badiaspora namwe muza mu Rwanda mwibaza aho mwarara, igisubizo twakibazaniye. Abafite itsinda rinini namwe twabatekerejeho kuko tubafitiye ibyumba byinshi bitandukanye. Abibaza aho mwarira by'akarusho tubafitiye abashefu babizobereyemo ndetse babigize umwuga bidasabye ko mukora urugendo. Ku bindi bisobanuro wahamagara nimero 0783 4366 cyangwa 0795 88 5655.